Uzaze ejo uza kuri TikTok sha. Uyu musore mubona yaje atubwira uburyo ki ashobora kunywa konyage 12 icyarimwe. Abantu bose aratwemeza, ariko yanyweye ebyiri zonyine. Tumusanze ku muhanda, reba ukuntu ameze ku muhanda. Janvier ari he ko ari kunywa amata? Uyu muhungu tumusanze ku muhanda. None se muratubwira koko umuntu unywa konyage 12 Biravandi kwihuta. ni uku yitwara? Ngiye kujya kure wa muntu. Abantu bose baje barashungera, barareba, baribaza: ese koko umuntu ubasha kunywa konyage 12 icyarimwe, akinkora kunywa ebyiri zonyine yahise asinzira, na n'ubu gukanguka byanze? Twibaze ngo byagenze bite? Abantu tutumijeho amazi, bagiye kuvoma amajerekani nk'10 kugira ngo barebe icyo bamukorera. Ese baramukiza koko cyangwa ntabwo biri bukire?